Bimeze bite? Nuko dutangiye filime yacu bayisa. Iyi filime yasohotse muri iki cyumweru, nta handi hantu irerekanwa ku isi. Barakwereka aho dutangirira umugabo winjiye, cyangwa se nimba ari n'umugore simbizi, yinjira mu ki? Aragenda yinjira muri banki y'isi. Muri banki y'isi atangira gukorogoshora, yinjira ahatinjirwa. Ni umugabo. Hari abantu usanga bagenda bakicara ku byuma byabo, batajya basohoka mu nzu. Umugabo aragenda atangira kwiba banki y'isi akoresheje ikoranabuhanga. Uragenda ukavidura banki, ugashyira kuri konti yawe amafaranga yanjye, ngasanga banki iri kumbwira ati ko bayatwaye kandi batibye banki. Kera ibisambo rero wasangaga byibisha ingufu, none ibisambo bisigaye bitegura, kikaza kikakwibisha iki? Ubwenge mu mutwe. Igisambo hano kiri gutegura, kiragenda kigufatira amafaranga, kiyakura kuri banki imwe kiyakura kuri banki y'isi ishami rya Mumbai, kiyohereza kuri banki iri muri Zurich, cyoherezayo amafaranga. Amafaranga angana iki rero bari kwiba? Bimeze bite? Dore amaseda aba hariyo, ama antivirus, amaseda harimo y'ubu soft butandukanye. Umugabo yibye miliyari 55, ahita anywa n'akantu aba yateguye. Igisambo kiri hano kiratwika. Buriya nujya no kwiba rega uziba agashyitsi, ariko kwiba ni icyaha, Imana irabyanga. Ariko polisi tugufashe wibye, nibwo umenya ko icyo kintu ari icyaha. Umugabo wibye ntiyibye miliyoni 10, ntiyibye miliyoni 3, oya, yibye nyine miliyari 55. Uyu mugabo arategura, niba namufata nyine azavuga ati nazize agashyitsi. Miliyari 55 nizo umugabo akenyereyeho. Wowe uva n'umwe ku mubumbi wagafashemo. Bidatinze ku makuru, amakuru atari ivumbi. जी न्यूज में आप सबका स्वागत। Amakuru ya Zee News, tubahaye ikaze. से पहले एक नजर आज की सब Uyu munsi inkuru tugiye kureba y'uyu munsi ihagarariye izindi. अजीबो गरीब हालत में फंसे Abapolisi ubu ngubu rwose byabacanze, bari mu rujijo bitewe n'ubujura budasanzwe bwabaye bukozwe n'umu hacker akoresheje interinete wabashije kubigeraho, ubwo yibaga miliyari 5 z'amarupi zikava kuri konti ebyiri z'Ubuhinde. दरअसल मुंबई के नामी underworld don बाबू Amakuru duhabwa ni uko amafaranga menshi yakuwe kuri konti y'ikiye bitaga Babu Ana. Sasa ndagira ngo ukurikire filime. Igisambo cyibye banke cyamenyereye kuri konti ebyiri cyibye, cyakoze no kuri konti y'ikihebe. Mbega ni nk'uko umuntu yajya kwiba banki ari umu hacker, agakoresha telefone cyangwa se imashini, ntiyibe amafaranga yanyu mwe musanzwe, none ugasanga yagiye ayobera kuri konti ya Rock mfite muri banki runaka, yibaho amafaranga. Ibaze noneho uyu mujura wibye, yibye ku mafaranga y'ikihebe bita Babu Ana. जिसके जरिए Ngo ni ikihe cyo muri Mumbai. जायज बनाते हैं। Icyo kibe gisanzwe cyihishe inyuma y'amakampani runaka kugira ngo kijijishe ko amafaranga yacu yemewe n'amategeko, ariko kiba cyabonye mu buryo butemewe n'amategeko. देखना ये है Icyo dushigaje kubona ni ukumenya nimba polisi आइन पर bari buze gufata uwo mastermind uri inyuma y'ubwo bujura bwabaye kuri interinete, सारी पूंजी रातों रात लूट की गई है। ndetse no kuba bamenya ese icyo kiyebe cyari cyaribikirije udufaranga cyo kimufashe. Igisambo cyibye cyayobye, cyibye ikihebe bita Babu Ana. Babu, ndagusuje n'abakiriya bawe aho ngaho. Na Babu ni igisambo riga. Babu Ana, icyo kihebe ku mafaranga umujura yibye, yibiyeho n'ay'ikihebe. Ikihebe ayo mafaranga aba yarakivunnye, kiba cyarayameneye amaraso. Kuza uzana imikino ngo uri igisambo uje kwiba, noneho ikihebe kiba cyica n'abantu kitazi nta n'icyo bapfa. Noneho ibaza agufashe wamwibye, wasanzwe yica abantu yinezeza. Nuko dutangiye filime yacu. Ikihebe. Umuntu utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu rockfilms.com, niho filime ziri gusohokera zose. Menya ko nawe ibi bintu utazabishobora, nta gahunda uragira koko. Cya kiebe Babuwana gikuraho inzoga, kiyisukaho za kanyanga, kiyisukaho kanyanga. Ni cya kiebe batubwiye Babuwana bibye amafaranga. Sa n'ikibiriti, sa n'ikibiriti. Iriya nzoga iba imeze nka essence. Cana, nwika, nwika. Icyo bakibye amafaranga cyabaye nk'igisazi. Buriya amafaranga arasaze. Ndimbwa, ndimbwa yasaze. Ubwo batangiye kwituka amafaranga ya Babuwana bayibye. Yewe, Babuwana umwe ku mubumbe, ni gute banyiba? Uwanyibiye ayo mafaranga azayasangira nande? Azayasangira n'umuryango we. Sasa umva ikigoryi wabibiye amafaranga aravuga ati amafaranga banyibye, uwayibye azayasangira nande? सवाल ही पैदा नहीं होता। कौन कौन Bishoboka? में Ni gute umuntu wanyibye yaba afite umuryango azayasangira na se na nyina? माँ को जला Papa we mumwice, mama we mumutwike, abavandimwe be nabo bavukana mubakate mu ducece. Wumvishe ikihe? Ariko ati uwanyiriye amafaranga, umuryango we muwice wose, turebe wazasangira nawe amafaranga yanyibye. Nimugera kuri mushiki wo wanyibye को लगा दो उसका बहन पे। देख मैं कैसा मारता है, ऐसा मारेगा कि वो साला कुत्ता Icyo gisambo ndagikubitwa cyibagirwe kuzongera gukora ku mafaranga yanjye. वो साला कुत्ता हमको इधर मांग Iyo mbwa ndayishaka hano yanyibye। तेरा जिम्मेवारी है। Iyo mbwa ndayishaka hano, nizo nshingano zawe। Iyo mbwa yanyibye, uranyumva? Ariko igisambo nacyo kiba gihumura buriya kiva ku muntu ariko wiba. Yes sir, छह computer experts trace करने में लगे हुए। Sasa nawe uri kwitaba ni afande, ati abahanga cyane mu bya kompiyuta bagera muri batandatu guhera mu gitondo bari kuri iyi misiyo bamenya igisambo cyibye iyo banki ni ikihe. Sawa. Bazanye izindi nzobere. रहा उस internet case के बारे में। Ikirego cy'ubujura kuri interineti kigeze hehe? Don't give me excuse. Turacyari muri sisiteme, wima urwitwazo. Pressure बढ़ता जा रहा है। Uko mukomeza gutinda niko pressure bari kunshyira kuzamuka. Umenye uwo muntu wibye n'indi ari hehe. Bakivuga ngo uwibye n'indi ari hehe, tugaruke hakuno barakwerekana umusore uri hano ari kwikaraga. Barakwereka abasore b'imburamukoro b'inzererezi, usanga bari aho bikaraga, abasongarere. Hano hari agasongarere gahari. Uko polisi ihangayikishijwe n'igisambo cyibye, hano barakwereka hari umusore w'umusongarere. Uko abandi baba bari gushaka amafaranga babyuka, ahagaze ku mazi ari kwikaraga, ari kwikaraga. Yeah. Uramubona, ariko aba yateguye. Uramubona, ni umusore anayitwa nane, ni umusore afite uburyo ki, ni umusongarere, umusongarere, yeah. Umukobwa nanjye ati sinigeze mbona urukundo nk'uru cyangwa umusazi nk'uyu. धड़कनों में Yafashe moto ye n'umukobwa bavayo, ni wa wundi baririmbanaga. Baza hano, ndagira ngo ukurikire filime. Kugera hano yabonye inuma ukuntu ziguruka. Ni umusore muto yari kumwe n'umukobwa. Kureba imbere yabonye icyuki, Karina Kapoor. Hey! Ari kugenda yabonye umuntu uremye mu ishusho y'Imana. Hari igihe ureba umuntu ukavuga ati ni ibi Bibiliya yavuze ngo uyu muntu aremye mu ishusho y'Imana. Umukobwa yinjiye mu modoka gutyo, imodoka ye. Yesu Kirisito we, yewe gakanopi we! Umusore arabwanuka we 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 we! Kumbe cyafunze feruje, cyafunze feruje kuvayo, ateza impanuka mu muhanda kubera umukobwa, ateza impanuka mu muhanda. हाँ जाने दो। Ndeka ngende, ngure kugende, banza umpe perimi yawe. लड़की अरे घर वाली बाहर वाली ये तो सुना। Uriya mugore arancika ni सुना अरे बाइक है, बाइक को Afite umukobwa kuri moto, ukeneye n'undi. लड़के लड़के बहुत Abana b'iyi minsi muri abahehesi. यही है वो सोनिया, I am telling you. Umva, uriya ni wa mukobwa nakubwiraga. Amazing. Mwana aratangaje. Uriya mupolisi nuko yatuvangiye. सिर्फ अपने ख्वाबों में देखा था। Uriya ni wa mukobwa narotaga mbonye. Sasa umusore uri hano yari ari kumwe n'umukobwa w'inshuti ye, abonye umukobwa none yasaze. Uriya mukobwa ngiye mbonye niwe najyaga ndota, uriya mukobwa niwe Imana yari yarampanuriye na pasiteri yari yaramumbwiye, yasaze. Oh sorry, I mean Ah, mumbabarire. You know Sonia, Urabizi Sonia, अगर वो मुझे देखती ना तो वो ndabizi nawe rega yahise amenya uwo ndi we. सोचा कि मुझे हुआ क्या? I'm telling Wabona yiyumvishemo uryo nanjye niyumvishemo. Uriya mukobwa ngomba kumutereta, sinabyizera ko mubonye, uriya niwe narotaga, ndashaka guhura nawe. अपने उस गाड़ी के बारे में तो बताया कौन सी नहीं। गाड़ी? हाँ, क्या वो Wa mukinga, wambwiye ibyerekeranye na ya BMW n'aya Mercedes twagomba kugurisha? Lakh में वो भी cash. Umva, baraduha 2.5 miliyoni cash. I mean Ariko Sonia, ubundi uri kunyumva? Sonia ari kwambara. मेरे सामने थी सोनिया, उसका नाम क्या होगा? Yeah. Naho bazanye Sonia, ni umukobwa w'inshuti, ni besto. अरे मेरी बात तो सुनो लेकिन। Baje muri gym. चलिए, खत्म हो गया, बस एक बार किसी तरह Uburyo nifuza kongera guhura n'uriya mukobwa byibura bwa rimwe. Umukobwa ya umusore yasaze. UK वाले रिश्ते के बारे Papa wanjye yansabye gushyingiranwa n'umuhungu, ndamwanga. में कि मैं अभी तक Impamvu nanze uwo muhungu banshingiye mu rugo ni uko ari nari ntegereje मुझे कब propose ntegereje ko icyo kigoryi cy'umuhungu kindi kizamporopoza wakoze ibintu bya nyabyo. Dog. Wa muginga we! Okay, relax. Okay, tuzi. Shut up. Ceceka wumve, kigoryi. तुम्हारी जिंदगी में और कोई नहीं। Nta wundi muntu ukobwa aca mu buzima bwawe usibye njye, hariyo njye gusa, uranyumva? Ceceka ntunsubize byiza cyane, menya ko ari njye dukundana. Sonia. Sonia ni inshuti yanjye magara, ni uyu mukobwa tubwira. दिल उस पे फिदा है। Ariko umutima wanjye hari undi wasariye, agatangira kumubona mu ndoto. Ni wa mukobwa yabonye amazina ye kuri, ni Karina Kapur. Yewe gakanope, yewe gakanope, dore umusore ari kurota ahagaze, yicaye, akabona umukobwa ari kumubwira ngo: "Ndagukunda Jay." Umusore yitwa Jay. "Jay, ndagukunda." Do, yarose nabi, burinda buke. Arose wa mukobwa yabonye ari kubwira ati: "Ndagukunda Jay, Jay umwe ku mubumbi." Urukundo niyo magambo arose bari kumubwira. Mayira umusore umutinda arota ry'ubundi. Sasa umusore yavuye mu rukerera saa 11 zibura saa 12. Sasa kureba dore mu gitondo abantu bagiye gusenga, ngo arabonamo wa mukobwa yahoze abona umwe yari ayarota. Yesu we, yaramubonye! Hang on. Mu gitondo bimeze bite? Yaramubonye mu gitondo, arasara. जय बाबा। Arasara. क्या हुआ? Jay, bigenze bite? Jay nta no kwambara inkweto atarwiyambitse, nibyo bavuga ati yirutse atanarwiyambitse. Dore ngo arakurikira umukobwa w'abandi, bimeze bite? Dore ngo arakurikira umusore, arakurikira. Kumva umukobwa yinjiye mu modoka hano yigendera. Yeah. Hey! Umukobwa ararenze, umukobwa aciyeho. सत श्री अकाल बाबा जी। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਪੁੱਤਰ, ਕੀ Muraho muvandi, muraho muvandi. Aba ni abagiye muri niba turi mu gitondo, undi ari kwiruka ku bakobwa. ਸਭਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ Nawe ndebera abahungu b'iyi minsi. ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। Bamubwiye urusengero bagiye gukomerezaho bajya gusenga. Kumbe barakwereka hano waje gusenga. Buriya hari abantu babyuka bajya gusenga. Wa mukobwa kumbe disi aranasenga, ni umukobwa tutaramenya amazina ye. Uyu mukobwa ni nde? Umukobwa yabyutse aza gusenga. नम आज मेरा चलिया पूरा हो गया है। Nyagasani, iyi minsi 40 nari maze nsenga nariyirije irarangira uyu munsi. Umva isengesho ryanjye, icyifuzo naguhaye ugisubize Mana. Umukobwa amaze iminsi 40 yiyiriza ari gusenga, hari ikintu ari gusaba Imana. Umukobwa avayo avuye gusenga, kugera na buri nkweto ze barazibye. Kumbe inkweto ze ziraha. Wa musore yamukurikiye: "Ndakwinginze zambare." Ariko मैंने सेवा ठाना। Umva, njye ndi gukora umurimo w'Imana। मैंने मन्नत मांगकर सेवा ठानी। Hari icyifuzo nari natanze nyine, ngihe Imana igisubize, cyo kuzabona umuntu nkunda। देखना, वो तुम्हें जरूर मिलेगी। Ukunda uzamubona। मांगी हुई मन्नत जरूर पूरी हो। Kuko icyifuzo cyose uhaye Imana n'umutima ukeye, Imana iragisubiza. Ngaha mbariza inkweto. Umukobwa aza kwambara inkweto, umusore atangiye kumwizirikaho gake gake. Ubwo menya ahantu usengera, nanjye iby'amabyeri ndabishyira hasi, ngiye kujya mbyukira muri niba turi. Hari abahungu bagiye bakizwa gutyo, ugasanga bagiye bajya mu nsengero bakurikiye abakobwa, ugasanga barakijijwe. Ii. Nzi agahungu kagiye gakurikiye umukobwa witwa Jose, nawe arakizwa. Neha madam, आप हैं? Niweho Niha. Umukobwa kumbe yitwa Niha, bamwoherereje indabyo mu gitondo. Uyu ni wa mukobwa utari mubi nyine, ari aho bamwoherereje indabyo, tarajya kure barongera barasona. Neha madam. Niweho Niha, mabuja? कौन भेज रहा है ये? Ariko ninde uri kohereza ibi bintu? Natwe ntabwo tubizi. Umwoherereje izindi ndabyo. Nyagasani, abahungu b'i Kigali rero nimukishinga ibifilime mubona abahungu bo muri filime boherereza abakobwa indabyo, ukabona abakobwa arishimye. Hano baboherereza umufungo cyangwa ukamwoherereza kontaki. Ibintu byo kohereza indabyo, koga atarajya kure barongera barasona, aza gushyira indabyo bamwoherereje hano. कौन? Niyo mpamvu mubwira ati mukore umufungo, ibindi muye mubiretse byose. देखो तुम। Kugera hano none asanga bazanye ikirabyo ki wa musore azanye ururabyo, bite? ये गुरुद्वारे से? Uturutse muri gurdwara, ahantu bacuruza indabyo? नहीं नहीं नहीं। Oya, oya, oya. Ne. Ntabwo mvuye gurdwara. None uvuye he? Believe me Neha, Nyizera. मैंने आज से पहले ऐसा कभी नहीं। Ntabwo nigeze nkora ibintu nk'ibi na mbere। लेकिन करते हुए डर भी नहीं लग रहा। Ariko ntabwo mfite ubwoba bwo kubikora। वही डरते हैं जो गलत करते हैं। Abakobwa batinya umuntu ushobora kuba bafiteho gahunda itari nziza. Ndagukunda Niha. Exactly हाँ मैंने बिल्कुल ऐसे ही Ukwisumira nanjye niko maze iminsi 3 meze kuva nakubona. देखते ही तुमसे प्यार हो गया। Njye naragukunze. पर मैंने तुम्हें सलवार कमीज Bwa mbere nakubonye yitwa Sarwari Kamizi. Nyagasani, मुझे तो अब तक खुद पर काबू नहीं na n'ubu kwikontorora byananiye. I know I know. Ndabizi, ndabizi kuri kubyumva. और तुम्हारे लिए Ndabizi ntabwo byoroshye ku mukobwa guhita ufata umwanzuro ngo nawe unsubize ko nkunda. तुम्हें टाइम चाहिए ना? Ukeneye igihe, sibyo? Nzagutegereza. लेकिन सिर्फ 2 घंटे Ngo aya masaha 2. नहीं कर पाऊंगा। Ntabwo nategereza igihe kirenze amasaha 2. अभी से 2 Nyuma y'amasaha 2 duhure, China love. umbwire nimba unkunda. Tuma- Duhure ahitwa China Love. मुझे गले मिलोगी? Kugira ngo umenye ko wankunze, uraza uhita unyambira nawe umbwire ngo urankunda. Umukobwa yarasetse arumirwa. Muko, You so beautiful. uri mwiza pe, bye. Umusore amubwiye ati: "Muko, ndagukunda," ngo aya masaha 2 yo kubitekerezaho, uhita unsanga mu kabari ngiyemo, ngiye kuba nywa akantu, noneho nuza uhita unyambira, ndahita mbona ko wankunze. Uyu musore aratwika, uyu musore arategura. Ibaza ariko gukubitana n'umukobwa mwiza. Sasa abahungu b'i Kigali, reka natwe dutangire duterete gutya. Ujye ukubitana n'umukobwa mwiza, uhita umubwira ati: "Muko, ngenda nagukunda," ngo aya masaha 2 genda ubitekereze, uze kunsanga mu kabari kari hano runaka, uhita uza unyambire, ndahita menya ko urukundo twarutangiye. Uhita urekera aho utwike. Umukobwa yari umuyusi umusazira. Umusore yahise aza no mu kabari, we azi ko amaze gutwika, amuhaye indabyo. Ubu niyo gahunda y'umunsi ihari, bimeze bite? Kumbe dore wa mukobwa ni umu DJ muri kano kabari, shyiramo imizigo. Ni Sonia na Jay inshuti ye. Yo DJ, DJ umwe ku mubumbe. Wa mukobwa araza, indese niha. आज मैंने उसे साफ साफ कह दिया था। Uyu munsi namubwiye ko mukunda, hanyuma मैंने सोचने के लिए टाइम दिया। Namuhaye igihe cyo kubitekerezo, amasaha 2. 2 घंटे? Umukobwa wamuhaye amasaha 2 abitekerezo. Mbega mbega ukuntu urenze! Sasa ikigoryi bari kugishuka, ibintu cyakoze bimeze nk'ubusazi, bimeze nk'ubugoryi. Ibazuye n'umukobwa ati: "Ngenda gukunda," ngo aya masaha 2 ubitekerezaho, uhita unsanga ahantu ngiye, duhite dukomeza tujya mu rukundo fresh. Sasa umukobwa nawe aragishuka ikigoryi, mbega I know. uzi ko urenze. लेकिन क्या करूं? Ndabizi namuhaye igihe gito, ariko sinabasha gutegereza igihe kinini, ntabwo nabaha amasaha 2 ntari kumwe nawe. Ndabizi uriya mukobwa araza kuza. बाहें डालेगी Araza nyambire. और मुझे I love you कहेगी। Ahita ambwira ngo arankunda byo gupfa. Uzi ko naza ari bumbwire ngo urukundo nkunda ni nk'iwa ku mugani wa muhanzikazi. Ewana, naza arahita ambwira ngo urukundo nkunda ni nk'ihwa, sibyo? Ni nk'ihwa. Noneho nanjye, abantu mukunda filime zanjye, urukundo mbakunda ni nk'ihwa, nako ni nk'amahwa. Ni ukuri mbakunda urukundo nk'amahwa. Sha, abahanzi ndabakunda, barategura. Hakuno umusore yaje mu kabari, abanywa byeriye, anabyinamo mu gihe ategereje umukobwa yahaye amasaha 2 yo kubitekerezaho. Nanjye nimba unkunda rero, reka nkubwire ngo aya masaha 2 yo kubitekerezaho wituze. Hakuno bimeze bite? Kumva umukobwa tayari yageze mu kabari. Get up. Aka ni akamenyero. Umukobwa mwahuye ku manywa ngo uramukunda, ngo kandi ngo naza kurebe. Nyagasani, saa 9 utangiye kumukomangira umubwira ngo uramukunda. बोलना। Bidatinze umukobwa mu gitondo yagiye kubiganirira inshuti. Urabaza umunwa bagira, yego ku Mana yanjye. Ubwo rero yaje bashyiramo n'amakabya nkuru: "Uzi ko yambwiye ngo nyuma y'iminota 5 ngo mbe maze kumusubiza ko mukunda?" Kandi ubwo baba bamuhaye amasaha 2, barakabya. क्या वो बक बक करता रहा और मैंने मुंह पे दरवाजा मार दिया। Muginga yakomeje aravuga, mpita nkubitaho urugi mu isura ye. Umva kubeshya ariko, ngo nahise nkubita urugi, ndarukinga, rukubita ku isura. ही बोल यार, he seems Ariko ndumva uwo musore ashishikaje disi. Hey, life में भी ऐसे आशिक होते हैं? Urukundo nk'urwo se rubaho mu buzima? Umukobwa kureba inyuma arikanga, kureba inyuma. कहीं ये तो Nuriya ko ari ibogari se basi? Hi. Bite, bite, yaraceceka. तुम सोच रही होगी कि मैं पागल हूँ। Ushobora gukeka ko ndi umusazi. तो मैं हूँ। Koko ndi umusazi. देखो, मैं जानता हूँ कि पिछले कुछ दिनों से मैंने तुम्हें बहुत परेशान किया है। Ndabizi maze iminsi nitwara nabi, narigize fo. घर आया, मुझे नहीं Ijoro ryahise naje iwawe, ntabwo nakabaye nabikoze kuza kugukangura. तुम्हें लेकर मेरा खुद Ariko nanjye byari byananiye rega kwifata. नहीं रहता। Iyo bigeze kuri weho mbura uburyo nifata. Bill please. Ah, mwanzanira fagitire. Umukobwa mwiyemeraho, mwanzanira fagitire. देखो, हो सकता है कि मेरे Reba, birashoboka ko ahari umukobwa हो सकता है मेरे प्यार दिखाने का तरीका गलत हो, लेकिन मेरा प्यार बिल्कुल सच्चा है। Ahari nshobora kuba ntari umuhanga mu kwerekana urukundo cyangwa ndi kubigaragaza nabi. और इसे साबित कर Ariko urukundo ngukunda ni urwa nyarwo, nakora buri kimwe kugira ngo nkugaragarize ko ngukunda. Ni amagambo y'umusore, ngo yakora buri kimwe. Uyu araseka. तुम मेरे लिए चांद तारे तोड़ कर लाओगी, ऊंचे से ऊंचे None se wamanura n'ukwezi ukakuzana ku isi se kumwe, ngo wakora buri kimwe? कूद जाओगे? Cyangwa wasimbuka ku musozi? अपनी जान। Nyine watanga n'ubuzima bwawe se ku bwanjye? Ngo wakora buri kimwe. Umva amagambo umukobwa yamusubije, ati: "Wa musore umbwira ngo wakora buri kimwe ku bwanjye, wakwemera gutanga ubuzima bwawe ku bwanjye ugapfa?" Umukobwa araseka. करने से तुम्हें मेरे प्यार पे यकीन? Nimba ari ibyo byakumvisha ko ngukunda, ndabikora nyagasani. Byiza cyane. तो देर किस बात की? None se utegereje iki kutajya kwiyica ngo unyereke ko unkunda? तो ठीक है। Sawa. अब तक तुम पर मर। Wa mukobwa we, narasaze ngukunda, none ngiye no kugupfira. Umukobwa araseka. Okay. Best of luck. Nkwifurije amahirwe, genda wiyice. Urumva uri umukobwa, umusore yakubwira ngo ngiye kubera ngukunda cyane, ngiye no kwiyahura kugira ngo ubone ko ngukunda. Ni umuntu muhuye uwo munsi nyine, wakumva ari nk'umusazi uri kugukinisha. Umusore biramucanga, abwiye umukobwa ati: "Ngiye kubera ukuntu ngukunda nagusariye." Nta nubwo umukobwa baziranye, ati: "Ngiye kwemera niyice ku bwawe." Ese arabikora? Umusore yaje hakuno, tangira kwibaga, tangira kwibaga, atangira kwibaga. Meze bite? Yandikaho ngo "Ndagukunda niha." Yiyanditse ku kaboko ngo "Ndagukunda niha." Yeah. Katorori yiyanditse ku kaboko n'icyuma ngo "Ndagukunda niha." Uyu musore urukundo rwe ni ubusazi. Arangije afata ibinini arabimira, ariyahura. Nyagasani, dore umusore ngo ariyahura. Bino bintu bijya bibaho, ugasanga bari kurenganya nk'umuhungu, ngo uriya muhungu ngo ni umwana mubi, ngo yanze gukunda umukobwa w'abandi, ngo umukobwa arinda ubwo yiyahura. Nyagasani, hari igihe biba byaragenze gutya. Ubu si uyu mukobwa twamurenganya koko? Ubundi wiyahura ute? Dore ngaranywa ibinini, dore ngaranywa ibinini ngo yiyahure ku mukobwa bahuye uwo munsi, bataziranye, badafite byinshi bapanga, ngo nagukunze, kugira ngo ubone ko ngukunda rekana niyahure, noneho mpfe nibwo uzabona ko ngukunda. Uriyahura ngo urapfuye, ngo ugaragaze ko ubabaye. Uwo muntu ushawe wiyahuye asigare noneho ameze neza, ameze neza no mu zindi ninja. Dore ngo ariyahura musore, dore ngo ariyahura. Bimeze bite? Ya amakuru mu gitondo atariho ivumbi. Bulletin में देश विदेश खासतौर पर Uyu nguyu ari kwirebera amakuru mu gitondo. Abadukurikiye turabasuhuje, reka tubabwire zimwe mu ngingo z'ingenzi. Kobwa vayo, Sonia inshuti ya Jay niwe bita Nihamahira, yego. क्या समझते हो तुम अपने? Ukeka kuri igiki? Excuse me. Babarira gato. सूरत हो Ukeka kuri mwiza का ये मतलब नहीं कि तुम्हें किसी की ku buryo biguha uburenganzira bwo gukinisha ubuzima bw'abandi bantu. जिंदगी को ऐसी हालत Ntabwo nigeze mbona Jay ameze kuriya. Ababyeyi be kuva bapfa, bapfuye afite imyaka 9. साल की उम्र से ही Umwana yatangiye gukora ku giti cye guhera icyo gihe agifite imyaka 9. Jay ni wa mwana. और अब None ubu तुम्हें ना समझने की बहुत भारी कीमत चुका yishyuye igiciro gihambaye, ariko ntabwo uri kumwumva Jay. सारी नींद की Yanyweye imiti myinshi cyane, arenza urugero ngo yiyahure, yagerageje kwiyica. Umukobwa arumirwa. Niyagira ikintu kiba kuri Jay, biraza kuba ari amakosa yawe yo kubwiye ko agukunda, arinza naho ashaka kwiyahura. Umukobwa arikanga. Bimeze bite? Yahise aza kwa muganga igitaraganya, yumvaga ari imikino. Ibaze niba akubwiye ati hari umuntu uri gushaka kwica kubera gukunda kandi ngo wanze kumukunda. Ibi byaramucanze, nawe aza kwa muganga, biramutunguye. Excuse me. Mwamuhaye imiti. You can relax now. Mutuze noneho. गोलियों के last traces भी हमने निकाल। Uriya musore ibinini byose yari yanyweye twabimukuyemo, ubu ntabwo ari mu byago. मिल सकती हूँ? None sinajya kumureba? लगता है कि Uretse होश आएगा। ndakeka uyu musore ntabwo ari buze gukanguka paka mu gitondo. Umusore baraye bamutera imiti, yari yiyahuye habuze gato. Ariko abantu biyahura ntibazakubeshye, nta muntu wiyahura anywa sumu ya panya. N'imbeba iyo inyweye sumu ya panya ikanywa amazi yita iba nzima. Hari abantu baba bashaka gukanga abahungu ngo yanyweye sumu ya panya, ngo habura gato ngo sumu ya panya. Ntago mujye musimbuka amataje nimba murashaka kwiyahura. Two twa sumu ya panya n'ubundi nta gahunda muba mufite yo kwiyica. Mujye musimbuka za mujye kuri keyisi, noneho turebe uwo muri guhima. Ubuzima Imana yaguhaye hari benshi babwifuza, hari abari mu bitaro babwifuza, bakifuje kuba ari bazima. Ngo ye ngo wababaye, ngo bakwanze, ngo ugiye kwiyahura. Ibaze tugufashe, njye mba numva ngufashe wikoze ibyo bintu. तुम पागल हो। Umukobwa yarabwiye ati: "Uri umusazi." यकीन नहीं होता है कोई मेरे लिए Ntabwo numvaga ko ku bwanjye hari umuntu ushobora है, जैसे मुझे एक नई पहचान मिली हो। Bumeze nk'aho nabonye ibindanga bishya सकता है। kuba nabonye umuntu nkunda cyane gutya. अगर मैंने उसके प्यार को ठुकराया तो शायद इस दुनिया में मुझसे Ndamutse nanze umuntu wiyahuye ku bwanjye, ntabwo nazigera mbona undi muntu w'umusazi muri iyi si urenze njye. Mbega nkwanze naba ndi umusazi gusa, nakwirengeshwa. Ndagukunda Jay, bimwe yarotaga. Ibi bintu ntabwo nari narigeze mbivugana mbere. पहली बार कहते हुए मुझे डर Ariko ndumva nta bwoba mfite bwo kubivuga bwa mbere. नहीं। वही डरते जो गलत काम। Benshi bajya bagira ubwoba. मैं जानती हूँ ऐसे फैसले जल्दी नहीं होते। Gusa uwo mwanzuro ntabwo bawufata byihuse। मुझे कोई जल्दी नहीं। Njye ntabwo ndi kwihuta, sibyo? Nimba nkubwiye ko ngukunda, nawe genda ubitekerezeho, uzambwire ko nkunda. Ni umukobwa. मैं तुम्हें Ndaguha 2 second का वक्त। amasegonda 2 yo gutekereza, nimba unkunda uhita unsubiza. Ndagukunda Jay. Dore urukundo ngo ruregera haryoshye. Umukobwa aravuze ati umusore nk'uyu tutaramenyana wemera kuba yanakwica ku bwanjye, umuntu nk'uyu namukura hehe? Bimeze bite? Dore urukundo hakuno ino ya bimeze bite hakuno ino? Akareka umusore bari kureba amafoto y'umukobwa. Yesu! तुमसे एक जरूरी बात। Jay, hari icyo nshaka kubwira. हाँ, बोलो ना। हाँ, you know Sonia, it's amazing. Urabizi Sonia, biratangaje pe. वक्त का पता ही नहीं चलता। Kuva nahura na Niha ऐसा लगता है थम गया। ntabwo nkiyitaho। लगता है भाग रहा है। Mba numva igihe kiri kwihuta cyane। एक घंटे में उससे मिलना है। Rimwe nkumva igihe kirahagaze। नहीं बढ़ता। Iyo ndi buhure nawe mu isaha imwe, mba numva isaha itari kugenda। कुछ नहीं होगा, 2-3 साल बहुत सारी मेहनत करूंगा, बहुत सारे पैसे कम। Ndashaka kuzakora imyaka mike, nkakorera amafaranga menshi, ngashyingiranwa nawe, tukabyarana abana barindwi cyangwa umunani। पे भी तो जाना है ना, लेकिन हाँ, कहानी सुनने उनको तुम्हारे पास भेज दूंगा। अच्छा, शोले के वीरू के जैसे। Okay, abo bana nzababera umukozi। ये तुम्हारे लिए बहुत महंगा पड़ेगा। क्यों क्यों? क्योंकि मैं लंदन जा रही हूँ जय। Ngiye i Londres Jay। शादी के लिए हाँ करती है। Nafashe umwanzuro, ngiye gushyingirwa, nahisemo gushyingirwa. Kuki ugiye i Londres? लड़के मिल सकते हैं। Wakabonye undi muntu muberanye inaha। जय। Oya Jay। इस शहर की हर चीज, हर जगह से Uyu mujyi nkugumyemo, ibintu byose najya mbyibibukira kuri wowe। रहकर भी Nta mukobwa nicyo amubwira uyu mukobwa, nawe yakundaga uyu musore, ati ngumye muri uyu mujyi wose, ibi urimo najya mbihuza nawe, aho twanyuranye, aho twaganiriye, aho twanyweye akantu, najya mbabona nkakwibuka. Ndashaka kuguma kure. Umukobwa arashaka kujya mu Bwongereza kugira ahunge uyu musore। चलना चाहिए। Jay, ngomba kugenda, ahubwo ngende ntaza no kubura indege yanjye. Mukobwa, uhise ugenda none se ari nabwo ukibimbwira? तुम्हारे रोकने पे। Nabikubwiye kare, nyagasani। I know Jay. Ndabizi uri gutekereza ko nikunda। सिर्फ अपना सोच रही हूँ, पर आज please मुझे। Ariko uyu munsi ndakwinginze, reka nikunde. Umukobwa arigendeye। चलो, मैं तुमको एयरपोर्ट छोड़ देता। Reka nkwerekeze ngugeze ku kibuga cy'indege. Oya। मैं चली जाऊंगी। Ndagenda njyenyine। हूँ, अकेले नहीं जा सकती। Ntabwo wagenda wenyine. Oya Jay, oya. Umukobwa yamukundaga। Please. Wibikomeza Jay. Yamukundaga ariko umusore ntiyamukundaga, bibaho. Ah, uri besto, uri besto. Urabizi ntabwo urukundo baruhatiriza. Nzagukumbura, reka njye kwikorera ubukwe. Ndagukunda, bye. Umukobwa nuko yagiye, ni Sonia. Umusore yaje hano afite akamotoriya agenda atwikisha, aza hano. Sasa kugera hano hari abo yabonye binjira mu modoka, ni abagabo bameze nk'abarara yabonye binjira muri ka taxi voiture b'abarakare. Biriya bigabo bivuye ahantu ni ibyanyu. Avayo, kugera n'ahantu wa mukobwa atuye Niha, asanga umuryango urakinguye, yinjira mu nzu ya Niha. Abonye umuryango ukinguye, kugera mu nzu ya Niha, ibintu byose babiswambaguje, ibintu babimennye Niha, televiziyo bazimennye Niha. Niha aza kureba, kugera hano yasanze Niha ari kwiyahura. Niha ari kwiyahura, nyagasani, Niha ari kwiyahura. Niha, urakora ibiki? Niha, urakora ibiki? Aturori, umukobwa ari kwiyahura, umusore agufatira icyenda, yaragiye aragipeza ye aragica। मैं क्या कर रही हूँ पागल? Wasaze Niha? ये सब क्या हो रहा है? N'ibiki byabaye hano? Ikibazo ki? Mbwira chérie, mbwira Jay, Jay, ni ibiki? Yaje kumuganirira, umukobwa yari yiyahuye habuze gato. Wumva icyabaye, umusore yaje gutunganya ibintu mu nzu, akundanye n'umukobwa ushobora kwiyahura। क्या बताती? कि तुम एक क्रिमिनल की बेटी से प्यार करते हो? Ni gute wari kumenya ko ukundana n'umukobwa wabyawe n'umugizi wa nabi? Mugizi wa nabi, yego, papa wanjye ni umugizi wa nabi. Daddy तो इस दुनिया में नहीं, Papa wanjye yarapfuye, पर अब मेरा भी इस ariko yasize ubuzima bukomeje kuri njye, yarasize angoreye ubuzima. Bisobanuye iki? Daddy ने अंडरवर्ल्ड से पैसे लिए थे। Papa wanjye rero agujije umugizi wa nabi amafaranga. मेरे पीछे पड़े। None abo bagizi ba nabi bari kunkurikirana ngo ni uko papa yapfuye ninjye ugomba kuyishyura. Guhera icyo gihe na n'uyu munsi bahora bantera ubwoba. पैसा वापस नहीं लो। Bambwiye ngo ninabishyura amafaranga yabo mu minsi 3 ngo baraza, umukobwa afite ikibazo, ngo baraza kunshimuta. आज उठा ले जाएंगे। Bakeka ko ari bande abo bakaritasi? वो भेड़िए है जय। Bameze nk'imbwebwe, nk'ibirura. इसलिए मैं अपने Gasani chérie, ndabakubita. मैं तुमने एक सेकंड के लिए भी नहीं सोचा कि अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मेरा Ese wabatekereje icyari kumbaho iyo uza kwibabaza ko wari ugiye kwiyahura? मुझे बस Ntugire ikibazo. Abo bagizi ba nabi nabasanga hehe? Ni babi cyane, Jay. मैंने बहुत कोशिश की। Nakoze igishoboka ngo mbishyure, ariko मैं तुम्हारी मदद कर सकता ntugire ikibazo, mfite miliyoni 2.5 nabishyura. Umukobwa arumirwa. लाखों की नहीं है जय। Ayo mafaranga ufite, miliyoni 2 ni make kuri konti. 6 crore. Mbarimo miliyoni 60, mama we. Umusore yaraje kwiyemera kuri chérie, ati: "Chérie, ngiye kuri konti ariko mfiteho utumiliyoni 2 nk'aba basore mwese nyine muba muri aha hanze. Chérie, yari mfiteho utumiliyoni 2.5, dukuyeho imwe tukabishyura se hari iribi?" Kumva umukobwa, abana barimo miliyoni 60, niyo papa yapfuye arimo abantu. Umukobwa, amafaranga umusore atara no mu muryango wabo nta muntu urayatunga, barayakura he? Neha. Niha. Everything's gonna be Byose biraza kumera sawa. सब देख लूंगा, you don't worry. Byose ndaza kubyitaho, ntugire ikibazo. Miliyoni 60 zirava he? Ntiwiyahure, ntugire ikibazo. Umusore nawe yari afite utumiliyoni 2.5 kuri konte. पुराना है लेकिन ऊपर वाले की मेहरबानी Hano hantu hamaze imyaka 5, ariko ntugire ikibazo. से किया है और ऊपर वाले की मेहरबानी से Umukobwa yatangiye gupanga uburyo yagurisha umusore yaje kugurisha akazu ke. ऊपर वाले की मेहरबानी से कम Ubwo inzu ugiye guhita uyigurisha igitaraganya, ndaguha miliyoni 8. Oya chérie, ntugire ikibazo, reka inzu yanjye nyigurishe. Wumvisha umuhungu, ariko umuhungu agiye kugurisha inzu ye. है, अच्छा है, सॉलिड लगता है ना? N'umukobwa yaje kugurisha iye. Westerly facing है। Iyi nzu se basi ifite view nziza यहाँ से ireba ku nyanja. सस्ता होगा। Hano twabona inzu wapi? छत पर से। Uri hejuru kuri terrasse wabona inyanja wapi? कहने में क्या जाता है? ग्राउंड फ्लोर है तो सिक्योरिटी का इंतजार। Yaza kureba mbega inzu. हो साहब, ये तो कमजोर है। Ingufuri zanyu ni fake. Baza umuntu uje kugura inzu, ariko kugira ngo akatuze nyine inzu ayigure make, ngo ni ingufuri ziriho ni iza fake, ingufuri yagura. तो हम करवा लेंगे, कोई बात नहीं। Ariko bino nta kibazo, nzabyitaho. है क्या है, कैश का भी problem. Mfite umuguzi rero, amafaranga ntabwo ari we ikibazo. 50 में डन हो जाए। Iyi nzu ndabahamo miliyoni 5. हैं? Ubwo zose uzishyize hamwe ntabwo ziragera muri miliyoni 10 na और क्या बात। Miliyoni 60 nizo mushaka? Hari ubasha kureba. जैसे 6 दिन के लिए मेरी गाड़ी मांग रहा हो। Uzi ko muri kunyaka miliyoni 60 ngaho muri kuntira imodoka yanjye iminsi 6? Crore. Miliyoni 60. 1 crore का इंतजाम। Uburyo bumwe bwihuse bwo kubona ayo mafaranga mu gihe gito, लूट ले। Keretse mugiye kwiba banke, naho ubundi amafaranga nta n'umwe mwayakura. Sorry, sorry. Umusore dore ngo arabitekerezaho. Uyu musore akunda umukobwa nk'umusazi. Bahise baza hano, uri umusazi. Bank लूटोगे? Ugiye kwiba banke? None nakora iki kindi? देखो, हमारे पास और कुछ Nta yandi mahitamo mfite. Umusore ashaka kujya kwiba banke yibe miliyoni 60 aze yishyura ideni ry'umukobwa. तुम्हारा घर। Nagurishije ibintu byanjye n'inzu zanjye, ntabwo byarenze miliyoni 20. Bakeneye miliyoni byibura 40 zindi. मैं जानता हूँ मैं क्या करूँ। Nzi icyo ndi bukore. आऊंगा और उसके बाद Ejo nzajya kuri banki mu gitondo. वैसे कौन Ese ubundi urashaka kwiba iyihe banki ra? Standard Chartered Bank. Iyo bita Standard Chartered Bank niyo ngiye kwiba, niyo ngiye kwiba. मैं जानता हूँ ये गलत है। Ngiye kwiba twa microfinance, ayandi mahitamo mfite. Change करना। Nimbona miliyoni 60, nibwo buryo bwo kuzibona mu minsi 2. हम लोग हर कोशिश कर चुके हैं नेहा, हमारे पास Twagerageje igishoboka. मुझे मर जाने देते। Ikiruta napfa kugira ngo ujye kwiba banki, chérie. Umukobwa. Neha. Niha. मेरी बात सुनो एक। Niha, nyumva musore. Stop जान। Niha, rekeraho. Umukobwa arumva yakwiyahura. Nsezeranya के बाद तुम मजाक में भी ऐसी बात नहीं। kutazongera gukinisha ibintu nk'ibyo byo kujya kwiba banki. तो Hagize ikintu kikubaho, okay? Robbery क्या? Ibyo kwiba banki ndabiretse, ndabiretse chérie, ntabwo ndi bujye kwiba banki. Mu gitondo kuri ya Standard Chartered Bank. Yahise azayo, yahise azayo. Umusore gahunda arayikomeje, n'ubwo yabwiye umukobwa ngo ntabwo ari bwibe banke. Uyu musore akunda uriya mukobwa ku buryo yagize n'igihe akenda kwiyica, aho kugira ngo abone umukobwa bamushimota cyangwa apfa, we yaza akiba banki. Umusore urukundo rwamugize umusazi. Dore ngo araza kwiba banki, aje kwiba banki. Banki nta mikino iba irimo, ni ahantu haba habitse amafaranga y'abenegihugu, ahantu abantu baza tukabaguriza amafaranga, igihugu kigatera imbere, nabo bakiteza imbere n'imiryango. Kuza no gukinira kuri ayo mafaranga, iyo bagufashe hari igihe bakurasa. Nta mikino iba irimo, umeze nk'ugiye kwiyahura kuko uri gukinisha ibintu utazi. Dore abantu baba bari kuri banki, dore abantu, abarinzi batanu ku manywa, कम तीन होंगे। bivuze ngo nijoro haba hari abarinzi nka batatu, bivuze ngo biragoye. Ari hano muri banki, Vikram. Pleasure to be of service. Ni byiza rwose gukorana namwe. वैसे ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि आपको? Ese n'iki cyukirwa gitumye uze kubikuza miliyoni 70? Sasa umusore wari ugiye kwiba banki yageze muri banki, abona hari umuntu uje kubikuza miliyoni 70. Sasa buriya wo kwiba banki irinzwe irimo n'abantu benshi, wakwihambira ku muntu umwe uzi ko yabikuje izo miliyoni, akaba ari we wiba. Umusore yabonye umuntu ubikuje miliyoni 70, ziriya ndaziriye. पैसे भी Umusore aramubara: uriya ubikuje niwe nshaka. Ubikuje izo miliyoni ninde? Umusore aramureba: uriya niwe ndi bwibi. इतना बड़ा wire transfer संभाल Hano bwa mbere rwose twohereje transfer nk'iyi ya miliyoni 70. के हम बहुत Barasinya. Umusore aje kubikuza miliyoni 70 igitaraganya, bafunga igikapu, igikapu, igikapu baragifunga. Umugabo asohokana igikapu wenyine, uwumwe. Uyu aramukurikira. Jya utinya umugabo uza kuri banki aje kubikuza miliyoni 70 wenyine, nta bouncer, nta bodyguard. Uyu aramukurikira. Umugabo afungura Benz ye hano, umusore aramureba. Umugabo ni wenyine, akingura imodoka, anagamo igikapu, miliyoni 70. बस नहीं तोड़ना पड़ेगा। Ubu noneho isezerano nahaye niha ntabwo ndi buryice ryo kutiba banki, ariko uyu mugabo ubikuje muri banki ndamwiba. Umusore yambara rinete, akurikira uyu muntu ubikuje amafaranga. Umugabo ujya kubikuza miliyoni 70 ari wenyine, abategura ni uwumwe. Umugabo avayo n'igikapu, umusore yamukurikiye, abona ahantu atuye. Ariya ndayibye tu, aya ndayibye tu. N'ubundi umuntu ubikuza miliyoni 70 kuriya afiteho n'andi, ntabwo inzara izamwica. Muri iryo joro umusore yahise aza kwiba. Muri iryo joro yaje kwiba. Ibi byose ni urukundo ruri kubimukoresha kugira ngo atagira ikiba kuri niha. Aje kwiba amafaranga. Mama we, nakubwiye ngo izi nkundo zanyu, ibi bintu byanyu bizabagira imbwa. Dore umusore aje kwiba amafaranga ngo ni ukubera urukundo. Ibi bintu nimutabigendamo gake. Aje kwiba amafaranga. Uwabasha kwiba amafaranga ariryamiye, arara wenyine, ni umusiribateri. Umusore acaho ajye kureba aho yahishe. Umusore avayo aje kwiba amafaranga, aje kwiba amafaranga. Kumbe hakurino muri ya nyubako baje kwibamo amafaranga, sinzi, umusore yibera umwe. Uwari uryamye yabyutse kare. Hey! Nyir'urugo yabyutse kare, yamenye ko igisambo cyaje. Igisambo kiri hano, kiri kuzenguruka inzu y'abandi. Bimeze bite? Kiri mu nzu y'abandi. Amafaranga bayahishe. Nyir'urugo inyuma, nyir'urugo inyuma, punch! Hey! Hari abantu batibika. Umuntu ajya kurarana miliyoni 70 mu nzu y'ibana wenyine, ari umusiribateri. Faridini Kani, amazina ye nyakuri, icyamamare, umuhitinzi umwe ku mubumbe, niwe nyir'amafaranga. Uyu mugabo aratwika. Uyu mugabo abyuka yituriza ku macupa. Dore umuntu bari bayobeyeho baje kwiba, dore umuntu bayobeyeho baje kwiba. Uyu mugabo nanjye ndamutinya. Mama we, nakubwiye ngo filime uretse uzi n'ukuntu igiye kujya yaryo. Uyu mugabo bakinishije, yewe gakanopi, umugabo bakinishije nanjye ndamutinya. Nyir'urugo, nyir'urugo, punch! Nyir'urugo uretse uzi umurebe. Mu gitondo, mu gitondo, nyir'urugo uramubona, ariko abyuka yicangacanga, atera utuntu twa mawashi twa kakato. Amazina ye nyakuri ni Faradini Kani, ni icyamamare, ni umwe ku mubumbe, aratwika. Dore umugabo, dore umuntu bari baje kwiba. Abagabo barayoba we, abagabo barayoba we. Dore umugabo, dore, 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 dore umuntu bari baje kwiba. Do, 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 dore umuntu bari bayobeyeho. Ibi bintu mubona bariya abana bazabishobora? Hey! Umusore ufite amafaranga ye mu nzu, dore umutwe. Nyagasani, ibaze uriya mutwe ugufashe. Umusore yararebye arikanga. Umugabo abyuka amena amacupa, niyo arya no mu gitondo, ku bya mu gitondo ahekenya amacupa na nijoro amacupa iyo amwinjiye akamushwanyaguza. Dore ukuntu yikuramo. Umugabo ni ikinya, umutima wagira ngo barawudoze. Dore ukuntu yikuramo ibirahuri, harya ibirahuri bisigaye mu mubiri arabihekenya, nuko akora siporo, ni icyamamare. Faridini kandi iyo yikangamo ndapfuye. Umugabo avayo arambwira ashaka do iwanjye atuje, nta gusara. Ihanagure aho ku zuru kado. शरीफ घर के लगते हो, क्यों आए थे? Wa mwana, ndabona usa nk'umuntu warezwe neza, niki cyatumye uza hano? Wumvishe umugabo, ariko buriya hari umuntu ureba ukabona ni ingegera, hari n'umuntu ureba ukabona afite discipline, arasa neza, kuvuga ati nkawe kuri umwana mwiza, mbona warezwe neza, niki cyatumye uza hano mu rugo iwanjye? Ni umugabo ushyira mu gaciro ureba. चोरी करना। Nari nje kukwiba, ndabibona. गया था बैंक लूटने। Nagiye kwiba banke। वहां तुम्हें पैसे लेते। Nibwo nakubonye uri kubikuza amafaranga। सोचा क्यों ना तुम्हें लूट लूं। Ndavuga ni aho kwiba banke reka nibe wowe, ibyo byaba ari sawa. Umugabo kugira ngo ubone ko arategura, amukuraho n'amapingu. लूटना आसान होता ना। Wa mwana we, kwiba banke nibyo byari kukorohera kurusha uko wari kumenyera kuza kunyiba. Nyagasani, wumvishe umugabo uri hano, ariko ati wa mwana, iyo ugira ubwenge wari kwiba banki aho kugira ngo uze kunyiba. Nanjye mbibabwizemo ko umuntu uzamenyera aje kunyiba, ikiruta wajya kwiba banki. Please come in. Ah, ndakwinginze, ni karibu. Umugabo ariyizeye, ni karibu wa kana we, ko nawe wancikira se, twirutse ntiwansiga, tugiye mu mitsi navunira mu mavi. Yamwiyeretse. बताओ मुझे। Ese iyo uza kwicwa? हमारी जान जाती तो? Arabasuye, kabanze njye kuzana akantu ko kunywa, ndumva ntari mu mavuta. ऐसी क्या जरूरत? Iya, kadukomereze aho twari turi. Umugabo amuha ikaze. Ese wa mwana wiyo wicwa? थी तो? Byari kugenda ute? Wumve. जाती तो जाती। Ntacyo bintwaye, ibyo ni sawa. जान की मुझे फिक्र नहीं। Ubuzima bwanjye ntabwo mbwitayeho। कम 6 करोड़ रुपए तो मिल जाते। Byibura mbonye miliyoni 60, ubuzima bwanjye ntacyo bumbwiye. ऐसी क्या जरूरत थी? Kuki ukeneye amafaranga? बताना, मैं तुम्हें जरूरी नहीं समझता। Ntabwo ndatekereza kubikubwira, icyo ni ikibazo cyanjye. Umugabo rero ni igisambo, ariko nyir'urugo amufitiye. Mwihangane wana, mba ndi kwikuramo imyenda ngo nsobanure, mpumeka, nywa n'agafanta, mba nateguye rega, ndanatwika, wumve. ऐसी क्या जरूरत? Kuki ukeneye izo miliyoni 60 y'amafaranga? जरूरी नहीं समझता। Ntabwo ndi gutekereza kuba nabikubwira, icyo ni ikibazo cyanjye, ariko wari uje kunyiba. ठीक है। Sawa. जब पुलिस आएगी। None uri bukibwire abapolisi nibahagera, kuko wari uje kunyiba. Umwana arikanga, mugabo ariyizeye, uwaje kumwiba yamurekuye, yamubwiye ati we buhagazeho, kuko twirutse ntiwansiga, tugiye mu mitsi navunira mu mavi. Polisi iraje, dore ngo arasuka ko kunywa nawe reka mbe nguzimanira mu gihe polisi iri mu nzira iza. Akira. Have some juice. Nywa kaji. Oya, urakoze, inywa. कहते हैं सेहत के लिए अच्छा है। Ah, kano kaji ni keza ku buzima bwawe, ikibi ni biriya biyoga mwiyahuze, ariko ubundi iyi ji ntaribi. Cara hasi. Ni umugabo waje kumwiba, bisa nkaho ntacyo bimubwiye, kuko icya mbere aramurenze. Umugabo yamubwiye ati byari kuba byiza iyo ujya kwiba banki kurusha kuyobera ku cyamamare nkanjye. Katurore, mwana yicara hano. आज से 6 महीने पहले मैंने नेहा को पहली बार Amezi 6 ashize nibwo bwa mbere nabonye Niha. Yatangiye kuganira uyu mugabo yari yaje kwiba, bisa nkaho ari umugabo uri intellectuel, umugabo usobanutse, umugabo wumva. Uwo mukobwa rero tumaze guhura narabwanutse. Uyu yinywera icyayi. Ehe, umaze kubwanuka sinjya mbabwira ko uru rukundo rwanyu ruzabagira imbwa? Niko umugabo ari kujya amusubiza. Noneho duhuye umukobwa, ubaye imbwa karaba, urukundo rukugize imbwa. Interesting. Birashishikaje pe. Very very interesting. Cyane pe, biratangaje. चलो दिए। 6 crore. Ok, reka tuvuge ngiye kuguha miliyoni 60. Nyagasani, umugabo yaje kuba miliyoni 60. Umwana yamubwiye ikibazo yahuye nacyo, umugabo arabwira ati: "Reka tuvuge ko mbaye undugu wa miliyoni 60." Umwana arikanga, umva amagambo. Uretse लेकिन इसके बदले में मैं तुम्हें None se umpaye miliyoni 60, ngiye naguha iki? जिंदगी Ubuzima bwawe. जिसकी तुम्हें कोई Ikintu utitaho si wambwiye ngo ubuzima bwawe ntabwo ubwitayeho? Se wanambwiye ko washatse kwiyahura kubera umukobwa, ngo miliyoni 60 utabara uwo mukobwa, umpe ubuzima bwawe. Aba bagabo menya ari bamwe bakorana na Satani we, baguha amafaranga ugatanga ubuzima bwawe ikuzimu. Ujya ubyumva ngo papa cyangwa yatanze roho ye kwa Satani, ari muri Illuminati. King Lewis Katururi, bisobanuye iki? Bisobanuye iki? जय। Reba Jay. मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ, उसे जाने के बाद तुम पीछे नहीं हट सकोगे। Wa mwana we, ninkubwira icyo ngiye kukubwira, nta gusubira inyuma. Iyo umuntu akubwiye gutyo, ni nko kukubwira ati: "Ninkubwira ibi bintu." Ok, reka mbisobanure nk'umunyamwuga. Ninkubwira ibi ngiye kukubwira, uraba utagiye kunyumvira ubusa, kuko unyumviye ubusa nanakwica. Mu yandi magambo meza ati: "Ninkubwira ibi, nta gusubira inyuma, mbikubwire cyambirike." इसलिए अच्छी तरह भी करने Rero bitekerezo, niteguye buri kimwe, weho umbwira. मुझे पूरे पैसे Ariko nkeneye ayo mafaranga mu masaha 24, miliyoni 60 mu masaha 24. Nta muntu waguha ayo mafaranga y'ubuntu, niyo yaba ari umubyeyi wawe ngo: "Mwana wanjye, fata." Ariko umubyeyi we yayaguha, nanjye abana banjye njye nyaba zasinga. Yavuga ati: "Ndagukubita miliyoni 60, ariko we mbwira umpe izo miliyoni." Are you sure? Urabizi neza nziguye ntaribi? Nyumva. तुमने शायद वो internet robbery case के बारे में Menya ushobora kuba warumvishe ikirego cy'ubujura bwabereye kuri interineti kimaze iminsi kibaye. हाँ। Yego. जिसमें किसी ने 550 करोड़ रुपए Aho igisambo cyibye miliyari 5 z'idolari के अकाउंट से इंटरनेट के थ्रू चुराए थे, right? Akaziba icyo bitaga Babu Ana kuri konti yacyo. Correct. Yego. 6 crore के बदले में तुम्हें वो कंप्यूटर हैकर बनकर अपने आप Ndaguha miliyoni 60, uhita ugenda kuri polisi ubabwire ngo ni ngewe wibye izo miliyari 5. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Mama we, wumvishe umugabo hano bari baje kwiba ati: "Ngiye kugukubita miliyoni 60, ujye kuri polisi ubabwire ati ni njye cya gisambo giherutse kwiba ikihebe, nkiba miliyari 5 zina." Ibi ni ibiki? Kuki uyu mugabo ashaka ibyo bintu? Hey! Police के हवाले करना होगा। Umusore arikanga. लेकिन इससे तुम्हें क्या फायदा हो सकता? None se wowe urungukira he? फायदा? Kunguka. पकड़े जाने या फिर बाबू अन्ना के हाथों मारे जाने का डर। Ndaza kuba nikuyeho ubwoba bwo kuzafatwa cyangwa nkicwa n'ikibe bita Babu Ana. Mu yandi magambo, uyu niwe gisambo cyibye. हमेशा के लिए निकल जाएगा। Niwe gisambo cyibye. क्योंकि जय, Kubera ko वो computer hacker ni njye computer hacker, ni njye wibye za miliyoni, za miliyari 5. Nimvuze utumiliyoni, miliyoni 5 turazinywera ijoro rimwe zigashira. Ni njye cya gisambo cyibye miliyari 5. Nyagasani, umuntu wibye miliyari 5, gukuramo utumiliyoni 60 akatuguha ni nko kukugurira akabyeri kamwe. Ati: "Ndaguhamo miliyoni 60, ujye kuri polisi wemere ko ariwe wibye miliyari 5," kugira ngo icyo kibe cyitwa Babuwana. Bivuze ngo uyu mugabo atinya icyo kibe kurusha uko atinya polisi. एक बार दौलत की लालच में आकर गुनाह तो कर लिया। Nakoze icyaha kubera umururumba n'irari nari mfitiye ubukungu। लेकिन दिन का चैन Ariko nabuze ibitotsi byanjye नींद हराम। n'amahoro yo mu mutwe, singisinzira. Miliyari 5 ntabwo ari ikintu wapfa kwiba. Noneho ampurisi wibye, polisi iri kuguhiga, n'icyebe wibye uzi ko gihumura nacyo kiri kuguhiga kigufasha. Umugabo ntakiryama ngo asinzire, niyo mpamvu ibisambo iyo bije kumwiba bifata bikinjira. Bivuze ngo uyu mwana yari yaje kwiba igisambo, kandi nta gisambo kiba ikindi, noneho ikindi gisambo kinamurenze. We ni ubwa mbere yari aje kwiba, uyu wasanze yiba amamiliyari, niyo mpamvu cyahise kimufata. देखो जय, 6 crore के लिए तुम N'ubundi wari wemeye guhomba ubuzima bwawe ku bwa miliyoni 60, Jay, sibyo? अब तो बस सजा काटनी है। None ubu ngubu icyo ugiye kubona ni ukujya gufungwa muri gereza, kwemera icyaha ko wibye, baragufunga bakakurekura. Ntabwo imyaka ijya irenga 5 kuri 3. None se ubundi ko wari ugiye gupfa uzira kujya kwiba banki, eh? Bitekerezeho, ayo mafaranga uyashyira icyuki, miliyoni 60, polisi igukubita imyaka 3 kuri 4. Hari n'igihe bagukubita umwe iyo wemeye icyaha nyine, ni za njuga. Nk'uko ujyanye kuri polisi ukemera icyaha utaruhije urukiko, barakurekura vuba. Umwana bitekereza, urukundo rwamugize umusazi, rwamugize imbwa. Mwana, kubw'urukundo ntacyo nari bukore. क्या सोच रहे हो जय? Uratekereza ibiki, Jay? Iki ni igisambo gikuru, niyo mpamvu wabonaga cyane amwihoreye. Cyamwihoreye ni uko cyabonaga ari mugenzi wawe, kivuga ati: "Wa mwana we, koko uri mu biki?" चलो 6 नहीं, मैं तुम्हें 7 crore देता। Ok, ntabwo nguha miliyoni 60, ndaguha miliyoni 70. Sibyo? सजा काटने के बाद Utwo tumiliyoni 10 dusigaye, nawe nuva muri gereza umaze gufungwa, utwo tumiliyoni nawe uzadukoramo igishoro tugutangirire ubuzima. Uyu mwana n'ubundi yari asanga ngo miliyoni 2.5 kuri konti ye, none ngo ukubise 10, nuva muri gereza ukoze igihano, utumiliyoni 10 uzadutangiza ubuzima. Umwana ati ndabyemeye. Bimeze biti? Uri umwana mwiza. साथ नहीं, सिर्फ 6 करोड़। Ariko miliyoni 70 zawe uzireke, njyewe unyere miliyoni 60. तुम्हारी मर्जी। Sawa, tunganye rero. करोगे? Urajya kumanika amaboko ryari? Ahubwo uranyishyura ryari? Surrender कर लो। Banza wemere icyaha। पैसे पहुंच। Amafaranga yawe ndayaguha. Banza umpe amafaranga, nanjye ndamanika amaboko kuri polisi, mbabwire ati ninjye wibye. Uyu mugabo arateguye. Uzi ubonye umuntu ubwira ati ngiye nibye miliyari 5, nguyemo 60, ugende wemere ko ari weho na za zindi 5 wazibye, ngiye icyo cyaha kimveho. Abagabo barategura, ugasanga polisi ifite umuntu ivuga ngo dufite umunyabyaha wari waribye, ubu yatawe mu maboko ya leta. Kumva umurara mwenyewe yaramupesha, aricaye ari guserebura. Ugasanga hari umurara muturanye umeze neza. Okay. Okay. Fair enough. Ibyo ni sawa. तुम पर भरोसा किया जा सकता है। वैसे तुम भाग कर जाओगे भी। Ngenda kwizera. Ubundi se wajya he? Wumvishe umugabo ariko ati ngenda kwizera ngo amafaranga, kuko n'ubundi ntaho wajya, ntaho wancikira. Uyu mugabo ariyizeye, abyuka amena amacupa, twamubonye. चलो अंदर। 6 करोड़ गिनने में बहुत वक्त लगता है। Tujya mu nzu rero, biraza gutwara umwanya kubara miliyoni 60. Bazimumennye imbere, yahise azizana kwa chéri we. Chéri. और उनके मुंह पर मारता। Nkumena n'amafaranga mu isura se nawe? Mumbabarire, fata n'amafaranga ugenda uyajugunye mu isura ya biriya bigoryi bya bisambo, genda uyabajugunye mu maso unabiryeho. Chéri, umusore yagarukanye confidence. Chéri, ngenda ategura. Ariko uzi chéri wawe kuba yabuze miliyoni 60 yaragukundaga? Uzi iyo ugarutse wateguye ukazimunaga mu maso, ati fata nawe genda wishyure abo bantu uzibanaga mu maso. लगता है। Umukobwa ahita avuga ati ubundi umugabo ni wowe. Dore confidence agarukanye, wagira ngo ni amafaranga yavunikiye. Chéri. अभी पैसे लो। Genda uyabajugunye mu maso, naba make umbwire tubongere n'andi. Izi ni 60 millions. और उनके मुंह पर मार। Uranyumva? Uyabajugunye mu maso, ngenda atwika baby, eh? Ngenda yihasira ndi umuhasara. Mbega ijwi! पर इतने पैसे कैसे? Mbega amafaranga menshi! Ah, baby, ngenda ategura, ariko ngenda atwika. अपनी जान किसी के पास गिरवी रख कर। Ubuzima bwanjye nabugwatirije ku muntu, niyo mpamvu yampaye aya mafaranga. Araseka. Oya chéri, wapi, araseka. तुम्हें तो लगता है कि तुम्हारे boyfriend Urakeka chéri wawe nta kintu nshoboye, eh? साल से imported cars का business. Chéri, ngewe ubundi nkora business yo gukura amamodoka hanze, uri kumva? Maze imyaka isaga 3 nkora ako kazi ko gukura amamodoka hanze. Urumva rero narateguye, abantu baranyubaha, eh? Chéri, uri umukire, mu ijoro rimwe ukabona miliyoni 60. Chéri, ngenda tegura ngewe. Buriya umusore atangira kwirarira ya système ya Kennedy. Kennedy niwe utwika gutya kanopi. Umusore atangira gutwika. Chéri, ngewe ubundi miliyoni 60 mu ijoro rimwe tuba twazinjije, sibyo? We fata amafaranga. Ibyo ni ya système ya Kennedy, sibyo? एक minute. Uretse gato. कहीं तुमने सचमुच None se chéri, ntabwo wigeze wiba banki? कसम मैंने। Ndarahira, ni ukuri ntabwo nigeze niba banki. Chéri, njye ndi umwana muto wabashije kugirirwa icyizere, sibyo? Ndi umusore ushimwa n'Imana n'abantu. Chéri, urandahiriye, ndakurahiriye, ni ukuri ntabwo nibye banki. इतना बड़ा कर्ज हम चुकाएंगे? Aya mafaranga siri deni uzaryishyura gute wagushije? लिए कर्ज तो क्या? Aya ibi ntacyo, utu dufaranga ni duke, n'ataraya narayishyuye. अगर अपनी पूरी जिंदगी Urabizi natanga n'ubuzima bwanjye ku bwawe, ariko nkaba ngufite. जिंदा हूँ, तुम्हारा ख्याल रखना ही। Ariko igihe cyose ngufite ni inshingano zanjye kukureberera, nkakwitaho, chéri. अभी तो हमारी जिंदगी शुरू हुई है। Ese kuki ukunda kuvuga ibintu byo gupfa kandi ubuzima bwacu aribwo bugitangira? Chéri, ngiye amafaranga ariko ni nk'inda ku mutindi, ahantu ngeze ubukene burahunga ubundi, sibyo? Umusore dore ngo arakuramo impeta, poropoza umukobwa. Umukobwa rero atangira kuvuga ati ubundi umugabo ni wowe, ba bandi ningirwa abagabo, ba bandi babuze n'aya moto. Chéri, iyi mpeta uzayigumana iteka, icyaba icyo ari cyo cyose. Umusore arabizi ko agiye kujya kuri polisi bakamufunga. हमेशा तुम्हारे Iteka uzibuke ko nzahorana nawe. Umusore aravuga nk'umuntu uri gusezera umukobwa. Umusore agiye kujya kuri gereza bamufunge, niyo masezerano yasinye. Aho umukobwa amafaranga, ariko umusore byibura mbere yo kujya muri gereza yasize aporopoje umukobwa ati ikizaba cyose uzamenye ko ndi kumwe nawe iteka, ndagukunda Jay. Bimeze bite? लग रहा है जय। Ariko mfite ubwoba, Jay. पता नहीं, ऐसे लग रहा है जैसे कि Ndi kumva wagira ngo hari ikintu uri kumpisha. आ रहे हो। Chérie, nta kintu ndi kuguhisha. Ngiye n'abari abahungu bagutereta, ujye ubashyira kure, ntazabamenaho Hennessy, ntabamenaho Hennessy. Ni umusore. कभी झूठ बोला? Chérie, nigeze nkubeshya koko? Nigeze nkubeshya? Umusore agiye kujya kuri polisi bamufunge. Bidatinze umusore yaje hano muri network. 5 बजे तुम network Kumva amategeko yawe na cya gisambo kiriya ni igisambo kibira ku ikoranabuhanga, cyambwiye ati saa 11:30 enter हो गए। uze kwinjira muri cyber cafe yitwa network, winjireyo. की तरह ज्यादातर Nk'ibisanzwe occupied होंगे। Kompiyuta ziraza kuba zawukepwe. एक कंप्यूटर की seat Ariko aho winjira haraza kuba hicaye ubusa. में बैठना है। Aho niho ugomba kwicara, aho binjirira. बैठते ही तुम यूनिवर्सल बैंक की website open करोगे। Urabanza ujye kuri website ya banki y'isi, niyo banki by'amafaranga. तुम अपने काम में लग जाओगे। Utaringije igihe uhita ujya atangira akazi. Umwana dore ngaraza agafungura. पर कुछ खास लोगों की नजर टिक चुकी होगी। Ako kanya hari abantu badasanzwe bari buze kuba baguhanze amaso, bari kukureba. Through इस बात पे ध्यान रखूंगा। Kuri kompiyuta yanjye ndaza kuba ndi gucunga ibyo uri gukora. Ibyo byo murabizi ko bishoboka. Kompiyuta yawe iyo uyifunguye, hari uburyo umuntu ashobora kuba nawe ibyo uri kureba kuri kompiyuta yawe, nawe ari byo ari kureba kuri kompiyuta ye. Ibyo byo biroroshye, murabizi. Katorori, igisambo dore ngiki ni igisambo cyibisha ubwonko, cyibisha imitwe. Ubu nanjye ndi kubiba. Katorori. Bank की वेबसाइट के होम पेज पर से करंट अकाउंट के पेज पर जा। Uze kwinjira kuri page usangamo, ujye kuri home page, wandikemo password. Password iraza kuba ari magic 39 kangahe. इसके आगे क्या होगा जय? Ikiri buze gukurikira right. uraza kukimenya. Nkwifurije amahirwe. Ubwo abashinzwe umutekano baramenye ko ari usanzwe wiba banki. I love you, Neha. Umusore yaravuze ati ndagukunda, Niha. Yinjiye ahantu hatemewe muri page. Jay Malhotra. SP Suresh Chauhan, tugende, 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 tugende. Byari byateguye ngo bamufate. Igisambo kirafashwe. Uyu yarahamagawe, cya gisambo. Tugaruke hakuno, tugaruke kuri uyu, kuri cya kihebe Babuana. Babuana baramuhamagaye. Ana. Yego Giant, cana televiziyo urebe. Ana, wa musore wakwibiye kuri interinete bamufushe. Abapolisi bamufashe. Nta muntu wari uzi ko umwana nk'uriya w'umuginga yaba ari we wakwibye. Umwana wibiye kuri interinete miliyari 5, igihugu kiramuzi. Amakuru atariho ifumbi. Robbery के अपराधी को खोज निकालना मुंबई police के लिए कोई Ati polisi yagaragaje ko rwose ishami ryayo rishinzwe ikoranabuhanga ari abahanga cyane mu byerekeranye no gukurikirana ababa barigize amahanga mu kwiba ku ikoranabuhanga. Polisi nayo iba igomba kwikina yo mu Buhinde. गैर कानूनी हक जताने वाले जय मल्होत्रा Umusore warebye amafaranga menshi, miliyari 5, uyu munsi n'akaje mu gitondo ubwo azamujyana ku rukiko. के माध्यम से इस Nyagasani, caho waninja we. Uyu niwe bibye izo miliyari 5, ni ikihebe. Uriya mwana yamushakaga, uwamwibye amafaranga ye. Mambo vipi, bimeze biti? Avayo, vayo, vira mu nzira. Atorori zana ibigoryi bimukorera biri gukina cricket iwanjye. Mwahageze stade. अब मैं खेलेगा। Meza nanjye nyine cricket. Aza kuri uyu. Ball हाथ में लेके अपन का लाइन छोड़ के क्रिकेटियर बनने का एड़ा लोगों को अच्छा। Ariko mwavuye mu mwuga wacu twari dusanzwemo wo kuba ibyihebe, mujya kuba abakinnyi ba cricket. Ku mutwe, ku mutwe, kigoryi we. Hey! नहीं करने का। Nimugikora mwirirwa mukina. Gica umuntu. Mugabo ni ikihebe. Ca umuntu, ca umuntu. Musore utwe yarawumennye. से पहले पुलिस ने उस Polisi yafashe igisambo cyanyibye mbere yuko mumufata muri gukina cricket. Sha, gute polisi batanga igisambo cyanyibye? Urumva uyu mugabo kubera ari ikihebe, ayo mafaranga nimba yafashwe na polisi nyine, ntabwo wagenda uvuga ngo kandi ngo mumpe amafaranga yanjye. Urayajusitifiye, ukavuga aho wayakuye, uburyo wayinjijemo, ibyo byose ngira ngo murabizi. Umuvunyi arimanukira. Sasa ikihebe niyo mpamvu cyifuza gufata uriya musore wibye mbere y'uko abandi bantu b'abapolisi bamugeraho. सुनो, कल वो कंप्यूटर वाला कुत्ता Iriya mbeba ejo ntabwo igomba kutujyanana mu rukiko. Iriya mbwa ugomba kumuzana hano. Yego ana, uriya musore mbere yuko ajyanwa mu rukiko agomba kuza hano, iki kiba akagisubiza amafaranga yacyo. Uriya musore ibintu yagiyemo ntabwo abizi, ibintu yagiyemo ntabwo abizi. Yemeye ko yibye amafaranga y'ikihebe, bivuze ngo ntabwo ari amafaranga y'umuturage usanzwe, ni amafaranga y'ikihebe. Kiba cyarisha abantu, cyaramennye amaraso ngo kibone kumena yawe. Rero nko kuzimya buji. Ku rukiko mu gitondo hari abari gusoma ibinyamakuru. Ku rukiko mu gitondo, umusore bamuzanye ku rukiko, arahageze. Ikebe cyavuze ati: "Uwo musore niyinjire mu rukiko, amafaranga yanjye agomba kuyampa, amafaranga yanjye polisi itarayakoraho." Katurori mbere abari hano se bite? Ku rukiko hari uwaje yambaye nk'abavoka. Vayo, faya, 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 faya! Sore bya bintu yagiyemo yari azi ko ari imikino, polisi iri mu mukatira imyaka 2 kuri 3 ngo yemeye icyaha. Dore amasasu, dore amasasu! Ibyo bidatinya kuza ku rukiko bikarasa abapolisi. Umusore yarikanze, ibyo yagiyemo ntabwo abizi. Hey! Hey, yari amafaranga y'ikihebe. Igisambo cyamutanze mu kazi cyamubwiye ati: "Ntabwo nari gisinzira kubera ikihebe." Bamukuraho ipingu, tugende, faya! Abapolisi bose barabarasa. Umusore yarikanze. Umusore baramufata, tugende, uzana hano sasu. Nyagasani! Umusore yarebye ukuntu abantu bari kwica abapolisi, agira mu bwoba. Bamushutse. Uwibye amafaranga yaramwibwira ati: "Sinari ngisinzira kubera nibye amafaranga y'ikihebe." Agira ngo ni imikino. Dore ibimubayeho. Umusore baramufasha. Ikihebe kirashaka umufungo wacyo, miliyari 5. Ntabwo ari amafaranga aba. Nyagasani! Dore ibiri mu mujyi. Umusore ikihebe kiramufata, tugende, tugende! Ikihebe kiramufasha, faya! Polisi irakirasa. Umwana arikanga, bya bintu birimo kumeneka ko amaraso ya benshi. Mwirasa! Polisi nawe iramurasa, polisi nawe iramurasa. Hariya polisi zihita zivuga ati: "Biriya ni ibisambo bigenzi bye byaje kumubohoza." Umusore aza kuri moto hano, aza kuri moto arerekera. Katorori kuri moto arerekera. Bimeze biti? Hey! Umwana yakije moto ariruka. Hey! Ibintu yagiyemo ntabwo abizi, bamushutse. Kera hano hari polisi kandi yuzuye amaraso. Nyagasani! Yuzuye amaraso. Bya bintu ntabwo ari imikino, bya bintu birakaze. Umwana dore ngo aravayo ku kamoto, parika hano akamoto, ahita acaho. Umwana ahita acaho. Umwana yaje hakuno. Umwana dore ahantu yisasa hano. Neha. Niha yaje kureba chérie mbere na mbere. Uyu mwana urukundo rwamugize nk'umusazi, yasize kureba chérie we, byibura amubwira ibimubayeho. Ibi byose n'ubundi yabikoze kubera urukundo. Yasize kureba chérie we. Chérie! Nyagasani! Neha. Niha. Neha. Niha, Niha we! Neha, Neha, मुझे वो Jay. Chérie, uri urakora iki? Jay, chérie, mama we! Dore cya gisambo cyamushutse cyo n'umukobwa witwa Niyango yari azi ko akundana nawe. Dore ngo arasanga bari kumwe muri douche, buriya yamutuye no hasi. Noneho bya binyamabwira ngo isi ikaragira kumurika ikamufungiraho feri. यहाँ क्या कर रहे हो? Urakora iki hano, Jay? Chérie, chérie, abapolisi bari inyuma yanjye n'abasore bana. Cya gisambo n'umukobwa ni umuntu umwe. Umusore isi yamwikaragiyeho, dore ngo iramwikaragiraho, dore ngo isi iramwikaragiraho. Bimwe njya mbabwira, imufungiraho amaferi, polisi zakurikiye. Nyagasani! Umusore dore ibimubayeho. Umukobwa yari azi ko ngakunda ari urukundo rwe, yumva yanapfira. Bya bindi abahungu b'iyi minsi mbabwira, umukobwa yumvaga yanapfira, yemeye kujya kwiba banki kubwe. Umukobwa yari ari kumukina, amusanze ari kumwe n'undi muhungu bari kogana. Noneho umuhungu bari kumwe ni nawe wamukinnye iyi mitwe yose. Nyagasani! Mbabwira ngo mwitondere amasadunda, amasadunda! Abahungu banjye, mushaka umufunga ibindi mubivemo biriya byose. Dore ikihebe cy'igisambo. Iki ni igisambo gikuru kibereye mu rugo rw'umukobwa, kiri no gusuka ka champagne. Kuva yava yakwiba miliyari 5 ntabwo akinywa ngufu, ari kuri champagne. Musore, dore umukobwa ukuntu amureba. Uyu mukobwa twari tuzi nk'inyangamugayo. Abwira uyu mukobwa bwa mbere, yaramubwiye ngo: "Niwe musore wa mbere nkunze, ni nawe bwa mbere mbwiye ngo ndagukunda." Kumbe ni ninja, ni isadunda. Nyagasani! Dore ukuntu areba umuhungu, aramureba nk'ikimbwa yazi. Dore arenda no kumurukaho, arenda no kumurukaho. Dore ukuntu areba agasore. Masikini nkawe. Umukobwa arenda no kumurukaho. हैरान क्यों हो रहे हो? None se ko mbona watunguwe? तो मुझे हैरान किया है जबरदस्ती गले पड़ के। Ese si wamfashe nka surprise ubwo wanyizirikagaho, umbwira ngo nyizera Niha, ngo ntabwo nigeze nkora ikintu nk'iki Niha, ngo ntanagupfira Niha? Siko wajyaga umbwira ngo ndagukunda Niha? Niko wajyaga umbwira ngo Niha ndagukunda? हुआ था जब मुझे पता Nanjye naratunga ubwo namenyaga ngo नहीं नींद की hari agahungu kanyweye ibinini ngo kakwiyahura kubera Niha. Nyagasani, biri bubwire umukobwa ngo wamupfira, ngo chérie ntanagupfira. Ubundi se upfuye ute? Kaba akeneye ahubwo uwabaho igihe kirekire amuha amafaranga. Ntabwo akeneye uwamupfira, akeneye uwo babana ahubwo igihe kirekire utazapfa vuba amuha amafaranga. Rero utwo tugambo twanyu ngo chérie ntanagupfira, niko uyu muhungu yajyaga aza atereta mu gihe hari undi wagiye kubaho igihe kirekire ashaka amafaranga. Dore nguyu, wamubonye? Ariko dore kumurishimiye, dore ubugumi. Dudududu, yarabanza agaragaza ko property ari iyi property ni iyanjye, urukundo rumeze neza. मगर हमारी किस्मत जरूर जाग गई। Umusore, wowe umeze nkaho wasinzirijwe, ariko amahirwe yanjye n'uyu mukobwa nibwo akangutse. Nawe undebere indi unyweho. आग दोनों खुल Nunywa kano kayoga karaza gukangura ubwonko bwawe, wumva umeze neza, sibyo? Inywa inzoga utazaba imbwa, n'ubundi urukundo rwawe rwarakutwinywere. Chérie, ubwo yanze nayo ndayinywa. Dore umusore, dore ukuntu umukobwa amureba nk'ikigoryi, akureba nk'idage. Bya bindi byose ukora uzi ngo uri kwitanga, we aba akubona nk'idage, avuga ati nk'iki koko. Dore ukuntu amureba, mbega idage. पूरी तरह फंसे हुए थे और अचानक Ati njye n'uyu muhungu rero dukundana twari twaraguye mu gatego, naho gucikira dufite. चलिया पूरा होती ही तो मुझे Nibwo gurdwara naje guhura nawe ahantu ku rusengero, aribwo rwose naje gusanga ari uwo twaje guhura ku rusengero kwiyiriza kwanjye byarangiye, cyagera ari mu masengesho. के लिए मर मिटने वाले। Wa musore we, n'ubundi wifuzaga gupfira uyu mukobwa nkunda, si wajya kumubwira se ngo wamupfira? तो हमने सोचा क्यों नहीं तुम्हारी मौत को अपनी जिंदगी बना दें। Tukimara kumva ko wapfira uyu mukobwa, twaravuze ati n'ubundi ko bari kuduhiga, uwafata aya mahirwe tubonye y'umuhungu ugukunda wapfira umukobwa nkunda, tukavuga ati ayo mahirwe yo gupfira uyu mukobwa tuyahinduremo amahirwe yadutabara urupfu. Nyagasani. बुरा मत मान। Ariko ntubifate nabi. I hope तुम समझ सकते हो कि ये सब मैंने अपने प्यार की खातिर किया है। Ndakeka bino byose uraza kumva ko nabikoze nanjye kubw'urukundo nkunda uyu musore. Ibaza ayo magambo umukobwa amubwiye, ati ntumfate nabi ngo narakubeshye, nanjye ibi byose nagukinnye kubera urukundo nari mfitiye uyu muhungu wundi. Dore umusore ngo isi iramwikaragiraho. तो एक दीवानी हूँ। Nyuma y'ibyo kandi nawe wibuke ko ukunda. इंसानों की मदद करता है, इसलिए तो तुम्हें हमारे लिए बचा लिया। Imana buriya ikunda abantu rero bakundana, niyo mpamvu Imana yagutabaye ku bwacu. Nyagasani. तुम्हें अंदाजा नहीं तुमने दो प्यार करने वालों के लिए कितना बड़ा काम किया। Ati wa mwana we, nuko utazi igikorwa cy'indashyikirwa wakoreye couple yanjye n'uyu mukobwa. Watwitangiye, ubu nta muntu ukidukeka ko twibye, ubu tugiye kurya amafaranga. Umusore byaramucanze, hari igihe akabi gaseko nk'akeza byaramurenze. Abantu barapfuye. Iyi ni polisi, iyi ni polisi, mukingure umuryango. None iki gisambo gifite na confidence, unavuze cyagukubita. Twarakibonye cyanamutimbura navuze, niyo mpamvu ubona kiba kiri muri imbere kikaraga kinaseka. Police से भागना इतना आसान होता तो क्या मैं तुम्हें ये तकलीफ देता? नहीं, सच कहूं? Wa mwana, nkubwisha ukuri, ntabwo wabaye umunyabwenge ubwo wari uri gucika polisi, wumvishe? I'm sorry. Jay, mbabarire, mbabarire. Dore ukuntu kanamusekera kamusaba imbabazi. Iyi niyo mpamvu nta sadunda n'imwe ibaho yakagombye kugira icyiza ivugana na Rambo. इतना कुछ किया। Wankoreye byinshi rero, kubera wadukoreye byinshi, polisi ntabwo ndi buyikingurire ntaramara iki cyo kunywa. अपनी जान बचा। Rero ufite amahirwe yo kuba wakwiruka ugatabara ubuzima bwawe. Umusore nta jambo na rimwe yabasubije. Hari igihe ibintu bikurenga ukabura ikintu na kimwe ubasubiza. We yari azi ko ibi byose ari kubikorera urukundo, yumva yapfira n'umukobwa ntacyo atakora. Dore ibintu umukobwa amukoreye, dore ibintu isadundi imukoreye, dore ukuntu bari kunywa ka champagne. Chérie, urukundo rwacu ni nk'urwa Romeo na Juliette. Ye, turabarenze abana baza none se chérie, urukundo ngukunda ni nk'ihwa. Dore umusore ngo ariruka, uwo yari ari gupfira yitangira asigaye anywa champagne. Uwo yirariraga dore ngo aramwicira akajisho. Wambonye se, wambonye se? Warangiza ukazumva ngo umuntu ntagikunda, yabaye yagize umutima nk'uw'inyamaswa, nta ninja n'imwe akeneye kumva. Yego ofisiye. आदमी को ढूंढ रहे हैं। Turi gushaka umusore bita Jay, yaba yaje hano ra? मैंने किसी को नहीं देखा है। Ah, nta muntu nigeze mbona, nta muntu nigeze mbona. Uyu musore avuga nk'inyangamugayo, ni igisambo cy'ingufu. चलो। Tubabarire kubavangira, turabababariye. Masikini disi, umva umukobwa amagambo yavuze. Reka nsubize inyuma uyu. मैंने किसी Wumva amagambo umukobwa avuze चलो। Kuri uriya muhungu wirukanse wamukundaga. बेचारा। Masikini disi, kari agahungu ka masikini. Dore uyita masikini ni umusore wamukunze, ntacyo atamukoreye. Yari yemeye kujya gupfa, yari yemeye kujya kuri iyo banki kugira ngo atabare ubuzima bw'uriya mukobwa. Umukobwa yari ari kumukina, bagira ngo babone umuntu bashinja icyaha cy'uko ariwe wibye miliyari 5, aba ariwe polisi ihugiraho, bo bajye kwirira amafaranga yabo bamere neza. Dore umusore mu mujyi ngo polisi iramukurikira, nta kindi cyaha yakoze usibye icyo gukunda ndetse no kuba injiji mu rukundo, akaba imbwa. Urukundo buriya rugira abantu abanyantege nke bakaba imbwa. देखिए मेरी हाँ मुझे मालूम है मैंने कुछ जान की निकाल। Afande, nta kintu nakoze, ni ukuri nta kintu nakoze. Afande, barwanira imbunda n'afande, ni ukuri ndarengana. Dore ngararasa umupolisi atabishaka. Noneho hariya uba wemeje icyaha neza ko kiguhama, kurasa umupolisi. Noneho bagufashe, nta byo kugufunga, umurasha bari kukwirukankana. Hey! Dore umusore mu mujyi, dore ngaraba rubebe yari afite ubuzima bwe bwiza. Twatangiye ari umusore wishimye, yimereye neza, nta ribi. Ariko dore umukobwa ngo aramwangiriza ubuzima mu minota mike cyane, mu masegonda make. Dore ngo aramwicira ubuzima, umusore abaye rubebe, leta iri kumuhiga. Dore ngo arinjira muri gari ya moshi, sinzi ko afite nayo kwishyura itike. Umusore yicaye hano, na n'ubu ntaramenya ibimubayeho. Hari ibintu bikubaho ukagira ngo uri kurota. Bimeze bite? Umusore yicaye hano afite na pistori. Gari ya moshi irahaguruka. Kanya polisi winjiye muri gari ya moshi, polisi winjiye muri gari ya moshi. Bimeze bite? Umusore ari hano byamucanze, yinjiye muri gari ya moshi, isura iri kumuzira ni ukuntu umukobwa yakundaga yamubonanye n'ikibe bari muri dushe bavuye kwirwanaho. Buriya yamutuye hasi, yamutuye hasi. Kandi njyewe.